Namba Abavandimwe TV, turi guha ikaze kuri mikoro byuzuye urukundo, maze ntutinye ingeri zigacura utu udufasha kumurikira turi. Ndagira ngo abantu mudukurikirana mwumve tuno tuntu ukuntu tumeze mu rurimi rw'Ikinyankore. Ba hafi kandi ufate igitabo cyawe witegure, kuko tugiye kwiga ururimi rw'Ikinyankore. Turagarutse na rya somo ry'Ikinyankore rya buri munsi. Umva tuno tuntu. Mbere ya byose banza ukore subscribe. Ni utuntu tw'amayeri tuba turi kugenda turi kwiga, utuntu tw'ubwenge. Hari igihe waba utatuzi mu Kinyankore cyangwa se mu rundi rurimi, ariko banza wumve utuntu tw'ubwenge tugiye kwiga. Otamukwataho, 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 ntumukoreho. Mu rurimi rw'Ikinyarwanda niko bisobanuye, ntumukoreho. Otamugambaho, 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 ntumuvugeho, ntumuvugeho. Murugeho kandi murugeho kandi murugeho kandi murugeho kandi umurugeho kandi umurugeho kandi umureke. Utamufataho, ntumuvugeho kandi umureke. Otamukwataho, otamugambaho kandi umurugeho. Otankwataho, ubwo tugiye kuri njyewe. Otankwataho, otankwataho, cyangwa se ukavuga gutya ngo otakankwataho, otakankwataho, otankwataho, ntunkoreho. Utakangambaho, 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 ntumvugeho kandi undugeho, kandi undugeho, kandi undugeho, kandi umveho. Utankwataho, utakangambaho kandi undugeho, ntumvugeho, ntumfateho kandi umveho. Nabyo bintu twari turi kwiga. Ndagira ngo ibyo bintu ubanze wabisobanukirwa. Ururimi rw'Ikinyankore rwo ndabona turi kwirukanka cyane rwose, kugira ngo narwo dufate ukuntu twize Ikigande n'ururimi rw'Ikinyankore. Ndagira ngo twiruke speed speed, narwo dufate ab'Ikigande, kuko ab'Ikigande bamaze kugera kure. Nawe utubonye bwa mbere rero wakora subscribe, ibiganiro byacu bikajya bikugeraho. Twigisha ururimi rw'Ikigande, tukiga ururimi rw'Ikinyankore ahangaha kuri iyi channel. Ubwo rero komezanya natwe. Reka mbifurize imigisha ikomoka ku Mana, tuzongere guhura ubutaha. Mwari kumwe nanjye Deo MC. Imana ikomeze kubambera imigisha.